Ndabasuhuje kandi nongeye kubaha ikaze kuri cana yacu. Mwebwe mwese mudukurikirana umunsi ku wundi, mwebwe mubana natwe, mwebwe mudushyigikira mukaduha like, share, comment. Mwebwe mwese mufata umwanya wanyu mukaduha comment, ni ukuri ni iby'agaciro gakomeye kuri twebwe kandi turabibashimira cyane. Wowe wakoze subscribe nawe ndagushimiye, nawe utarayikora uyu munsi ntugende utayikoze, kuko ndabizi neza ko kuyikora kwawe utazahomba, ahubwo uzarushaho kugenda wunguka ibintu byinshi bigiye bitandukanye kandi byiza by'ingirakamaro mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nagiye mbabwira ibintu byinshi byiza, imico y'abantu ugendeye ku ntoki zabo uko zimeze, urutoki rukurikira urwo twambaraho impeta, niba ari rurerure urutoki rukurikira igikumwe, niba rusumba urwo twambaraho impeta. Mbese ugenda mbabwira imico y'ibintu bijya bitandukanye, imico y'abantu bitewe n'uko baryama, bitewe mbese utuntu twinshi kandi twiza tw'ingenzi. Ntekereza neza yuko ari ibintu byiza kandi bibanyura bikabashimisha. Uyu munsi rero ushobora kwibaza ngo noneho ngiye kubabwira iki? Uyu munsi nabwo rero nk'uko mubizi ngiye kubabwira ibintu byiza kandi bitangaje. Ngiye kukubwira ibintu bitangaje bitandatu utaruzi ku mubiri wawe. Nshuti yanjye, ndabizi neza yuko ibi bintu aribwo ugiye kubyumva kandi ukeneye kubimenya vuba na bwangu. Icyo ngiye kugusaba rero ni ukugumana nanjye ntujye kure, kugira ngo udacikwa n'ibi bintu bitandatu, kuko ndabizi neza yuko utaruzi yuko ariko bikorwa cyangwa se ariko bikora mu mubiri wawe. Hari ibintu byinshi bitangaje utaruzi ko ariko bimeze mu mubiri wawe. Hari n'ibyo waruzi ariko utazi ko ariko bigenda cyangwa se ariko bikora mu mubiri wawe. Uyu munsi rero nk'uko nabibabwiye, nabateguriye urutonde rw'ibintu bitandatu bitangaje utaruzi ko ariko bimeze ku mubiri wawe. Icya mbere ngiye kukubwira utaruzi. Ese waruzi ko umutima wawe utera inshuro 100,000 ku munsi? Ese icyo wari ukizi? Ndazi neza ntashidikanya yuko abari babizi ari bake cyane, ariko ibi bintu ni ingenzi kandi ni ingirakamaro kubimenya, ukamenya umutima wanjye se ko numva buri gihe umutima ubutera ese utera inshuro zingahe, ukagira n'amatsiko. Niba ayo matsiko warigeze kuyagira rero uyu munsi nje kuyakumara. Umutima wacu utera inshuro 100,000 ku munsi. Bitewe n'inshuro umutima utera mu isegonda, umutima utera inshuro zigera ku 100,000 ku munsi. Ni ukuvuga mu gihe kingana n'amasaha 24, bivuze ko wohereza litiro hafi enye z'amaraso ukazigabanya ingingo zose zigize umubiri wawe. Ibyo se wari ubizi? Ni akantu k'ubwenge nkumeneye kwibanga ngo ukamenye uba umusirimu. Kuba umusirimu ni ukumenya wowe ubwawe, ukamenya umubiri wawe, ukamenya imikorere y'ibice by'umubiri wawe. Icya kabiri, wari uzi ko urugingo runyuramo amaraso menshi kurusha izindi mu mubiri wawe ari impyiko? Ibyo se wari ubizi? Ntabyo wari uzi. Urugingo runyuramo amaraso menshi kurusha izindi mu mubiri wawe si umutima, si ubwonko, yewe nta nubwo ari umwijima, ahubwo ni impyiko. Kandi nzi neza yuko abantu benshi bari bazi yuko umutima cyangwa se umwijima ari rwo rugingo rushobora kuba runyuramo amaraso menshi kurusha izindi ngingo, ariko ntabwo ariko bimeze. Tubonye yuko urugingo runyuramo amaraso menshi kurusha izindi ngingo ari impyiko. Ibi biterwa n'uko ari rwo rugingo rushinzwe akazi ko kuyayungurura cyangwa se ko kuyungurura amaraso mu mubiri wawe. Ndatekereza yuko utarunazi yuko impyiko ari zo zishinzwe kuyungurura amaraso mu mubiri wawe. Ariko nicyo mbereye, nzajya mbazanira utuntu twiza kandi tw'ubwenge kugira ngo dusobanuke.
Icya gatatu, waruzi ko imitsi y'umubiri wawe ari miremire ku buryo igukubye inshuro zirenga 50,000 uburebure. Olala, disi nibi ntago wari ubizi. Ariko urahirwa kuba warakoze subscribe, nicyo gituma uhise ubimenya. Ubu hari benshi batabizi. Imitsi yacu ni miremire ku buryo ikubye inshuro zirenga 50,000 uburebure. Imitsi y'umubiri wawe igaragara nk'utuntu duto kandi tugufi, ariko uburemere bwayo buratangaje. Abashakashatsi bavuga ko ivuye mu mubiri wawe yapima metero zirenga 60,000 z'uburebure. Urumva icyo kintu? Nizere ko ucyumvise kandi ugisobanukiwe neza. Icya kane, ese wari uzi ko umubiri wawe ufite imikaya 600? Imikaya ikomeye kurusha indi mu mubiri wawe ni imikaya yo mu misaya. Imikaya yoroshye kurusha indi mu mubiri wawe ni imikaya yo mu matwi hagati. Ese ibyo byo wari ubizi? Mana we, disi nabyo ntago wari ubizi. Ntago wari uzi ko mu mubiri wawe harimo imikaya 600. Nta nubwo wari uzi yuko imikaya ikomeye kurusha indi mu mubiri wawe ari imikaya yo mu misaya. Noneho iyoroshye kurusha indi ari yo mu matwi, hagati mu matwi. Nizere ko ubimenye kandi ubisobanukiwe neza. Gatandatu, wari uzi ko inzara zawe z'intoki zikura vuba kurenza izo ku mano? Disi nibi ntago wari ubizi. Yala, uzabyitegereze neza uzasanga nuca inzara zo ku ntoki n'izo ku mano umunsi umwe, uzasanga izo ku ntoki zongeye gukura izo ku mano ntaho ziragera. Nurangiza kumva aka kantu uzanagashyire mu bikorwa. Uzafate urwembe rwawe uce inzara izo ku ntoki ndetse n'izo ku mano, hanyuma uzambwira nyuma izo wasanze zikura vuba kurenza izindi. Ibi ni ibintu nabateguriye byiza kandi by'ingirakamaro. Ndizera nta gushidikanya yuko wize. Kwiga ntabwo bisaba ibintu byinshi cyane. Utu tuntu ni utw'ubwenge kandi burya tugomba kumenya ibice bigize umubiri wacu, cyangwa se umubiri wacu ukora gute, uremwe gute, ese ibintu biwugize bikora gute. Rero ndizeye nta gushidikanya yuko uyu munsi nkubwiye ibintu byiza kandi bikugiriye akamaro. Ndazi neza yuko bari babizi yuko ari bakeya, ni bake pe. Ariko uzi gusangiza iyi video abandi bantu, inshuti zawe, abavandimwe, kugira ngo nabo basobanukirwe. Kuko ndabizi ko batari bazi yuko umutima utera inshuro 100,000 ku munsi. Rwose ntago bari babizi. Yewe nta nubwo bari bazi yuko urugingo runyuramo amaraso menshi kurusha izindi ari impyiko. Icyo nacyo ntibari bakize. Uretse n'ibyo, nta nubwo bari bazi yuko imitsi y'umubiri wacu ari miremire ku buryo yikubye inshuro zirenga 50,000 uburebure. Yewe baramutse banayikuye mu mubiri wacu yuko ishobora gupima metero zirenga 60,000 by'uburebure. Ibi ni ibintu bitangaje kandi tutari tuzi. Olala, mbega nanjye ndatunguwe. Ntunguwe n'ukuntu utari ubizi kandi ari ibintu wari ukwiye kumenya. Rero wakoze kubana nanjye muri video y'uyu munsi. Ndagushimiye cyane uri busangize abandi kugira ngo nabo bamenye tuno tuntu tw'ubwenge. Nubona video yikunze ukore like, share, comment. Wakoze, ndagushimiye cyane uri kubana nanjye umunsi ku wundi.